Mwahisemo neza gukurikira televiziyo y'u Rwanda ni umwanya w'amakuru ku buryo burambuye izindi ingingo z'ingenzi aya makuru agiye kwibandaho. Hari ubusesenguzi bwakozwe na Komisiyo y'imibereho myiza y'abaturage mu ntego ishinga amategeko bwagaragaje ko imbaraga Leta yashyize mu guteza imbere ubuzima zimaze gutanga umusaruro kandi ufatika. Mu ntara y'Uburengerazuba abakoresha umuhanda wa Karongi Nyamasheke uzwi cyane nka Kivu Belt barasaba ko imisozi n'imikingo miremire bikikije uyu muhanda bikwiye kubakwaho inkuta zikomeye kandi ndende. Ikaze mu makuru yacu ku buryo burambuye nge ugiye kuyabagezaho ndi Fiston Felix Habineza mfatanyije na Fidel Elizabeth Imbuto. Ibiciro mu Rwanda byagabanutseho 4.4% mu kwezi kwa 12 umwaka ushize 2023 ugeranyije n'ugushyingo 2023 kuko izamuka ry'ibiciro ryavuye ku 9.4% bigera kuri 6.2%. Mu kwezi k'Ukuboza umwaka wa 2023 ni ukuvuga umwaka ushize ibiciro mu Rwanda byiyongereyeho 6.2% ugeranyije n'Ukuboza 2022. Mu kwezi k'Ugushyingo umwaka ushize 2023 ibiciro byari byiyongereyeho 9.4%. Bimwe mu byatumye ibiciro byiyongera mu kwezi k'Ukuboza umwaka ushize ni ibiciro by'ibiribwa n'ibinyobwa bidasembuye byiyongereyeho 9.1%. Ibiciro by'ibinyobwa bisembuye n'itabi byo byiyongereyeho 8.4%. Ibiciro by'amafunguro n'icumbi byo byiyongeraho 9.6%. Ugeranyije n'ukwezi k'Ukuboza ugeranyije ukwezi kwa 12 umwaka ushize n'ugushyingo ni ukuvuga kwakubanjirije ibiciro byagabanutseho 4.4%. Iri gabanuka ahanini ngo ryatewe n'ibiciro by'ibiribwa n'ibinyobwa bidasembuye byagabanutseho 9.1%, n'ibiciro by'ibijyanye n'ubwikorezi byagabanutseho 1.4%. Mu kwezi kwa 12 umwaka ushize ibiciro byo mu cyaro byiyongereyeho 6.1% ugeranyije n'ukwezi kwa 12 k'umwaka wari wabanje ni ukuvuga 2022. Ibiciro mu kwezi k'Ugushyingo 2023 byari byiyongereyeho 9.6%. Mu mijyi ibiciro mu kwezi k'Ukuboza byiyongereyeho 6.4% ugeranyije n'ukwezi kwa 12 k'umwaka wari wabanje ni ukuvuga umwaka wa 2022. Mu gihe mu kwezi k'Ugushyingo 2023 byari byiyongereyeho 9.1%. Ugeranyije ukwezi kwa 12 umwaka ushize n'ukwezi kwa 12 umwaka wa 2022 ibiciro by'ibintu bitarimo ibiribwa n'ibikomoka ku ngufu byiyongereyeho 5.7%. Komeje gukurikira amakuru ya televiziyo y'u Rwanda tubabwire ko ubusesenguzi bwakozwe na Komisiyo y'imibereho myiza y'abaturage mu ntego ishinga amategeko ifatanyije n'izindi nzego bwagaragaje ko imbaraga Leta yashyize mu guteza imbere ubuzima ngo zimaze gutanga umusaruro mu iterambere ry'imibereho myiza y'abaturage. Karigiste Kaberuka arakomeza. By'umwihariko Komisiyo yashimye ibyagezweho birimo ibi bikurikira. Ni raporo yasesenguwe hashingiye kuri politiki y'ubuzima mu Rwanda igamije gukemura ibibazo by'ubuzima bibangamiye abaturage. Minisiteri y'ubuzima yagaragaje ko muri 2015 mu gihugu hose hari amavuriro y'ibanze 406 ariko muri 2023 yageze ku 2,252. Abaturage batuye aho aya mavuriro yegerejwe bavuga ko yabaye igisubizo kuri serivisi z'ubuzima. Inoza poste de sante mundi cyo yagira gute idufashaho yakira abarwayi batandukanye abavuye hakurya i Buganda ariho twajyaga kera n'abahangaha cyane cyane nk'ababyeyi bagize batwite byarabafashije cyane. Hari bamwe babyariraga mu nzira. Hano hari abaganga rwose bafite serivisi nziza bazi igihe turanabashimira. Urugero nkanjye naje ejo nimugoroba mfashwe ndembye biba ngombwa ko ntanga n'ibizamini bimwe ndabitanga bampa ibisubizo bampa ibinini musanze ngarutse narinje gufata ibindi bisubizo byasigaye. Muri 2015 kandi hari ibigo nderabuzima 495 ariko muri 2023 byageze kuri 514 mu mirenge yose y'igihugu. Ibitaro byari 47 muri 2015 ariko muri Nzeri umwaka ushize byari 56.
ababyivurizamo nabo bashima imbaraga leta yashyize mu kubegereza ibikorwa remezo nk'ibi. Ndashimira Perezida nyakubahwa wa Repubulika kuko ibi byose ni kugenda bishiraho akavuga ati hari ahantu hakenewe ivuriro ryo kwakiramo abantu benshi, urabona duturuka mu mirenge myinshi itandukanye na karere, mbese ni ibitaro by'akarere, urumva turi benshi kandi batwakira neza, serivisi zikagenda neza. Nawe baheza umugore yafatwaga n'indasa 8 z'ijoro kugira ngo bizazagererwa 100 bikaba ikibazo, ariko uranyaruka iyo bafashwe n'inda ugahita uzana bagahita bakwakira. Bose byo no kubyara n'umuntu wabaga arwaye wenda nke wafatwaga n'ijoro byakusaba kugirwa 100, ariko ubu ngubu nyine niyo waba n'ijoro uraza nta kibazo. Perezida wa komisiyo y'imibereho myiza mu nteko ishinga amategeko mutwe w'abadepute Honorable wa Maria Odette yagaragaje ko Minisiteri y'Ubuzima igifite umukoro wo gukomeza kwegereza ibikorwa remezo abaturage bitanga serivisi z'ubuvuzi aho bitaragera. Kinini kuba abaturage baregereje serivisi ku ntera iri munsi y'ibirometero 5, politiki y'ubuzima yateganyaga yuko umuturage akwiye kubona serivisi hafi hatarenze ibirometero 5 nk'uko byari biteganyijwe. Mu kuganira na Minisiteri y'Ubuzima byagaragaye ko iyi ntera yagabanyutse nk'uko ubushakashatsi bwa 4 ku mibereho y'ingo bwo muri 2019-2020 bwagaragaje ko impuzandengo y'iminota umuntu agenda n'amaguru agera ku kigo nderabuzima igeze ku minota 47 n'amasegonda 3 ugereranyije bingana n'ibirometero 3.5 umuturage agenda kugira ngo abone serivisi, kandi uko za poste de sante n'ibindi bigo by'ubuvuzi byegerezwa abaturage iyi distance kazagenda igabanyuka. Bifasha abaturage kubona serivisi z'ubuvuzi hakaba nta ushobora kurembera mu rugo, ndetse naho bitaragezwa Minisitiri akaba yaragaragaje ko barimo gukora mapping yo kureba aho bitaragezwa kugira ngo birusheho kuhagezwa. Iyi raporo kandi igaragaza ko abajyanama b'ubuzima biyongereye bava ku 45,000 bagera ku 58,000 umwaka ushize. Ibi bivuze ko muri buri mudugudu hari abajyanama b'ubuzima basaga 4. Ni raporo igaragaza ko gahunda zikomatanyije leta yashyizeho mu guteza imbere serivisi z'ubuzima mu Rwanda muri imyaka 5 zatumye umubare w'ababyeyi bapfaga babyara wagabanutse, ndetse n'abana bari munsi y'imyaka 5 bapfaga umubare waragabanutse bava kuri 50 ku 1000 bavukaga ugera kuri 45. Mu mwaka w'2000 u Rwanda rwari ku gipimo cya 48 kwijana by'abana bagwingiye kigera kuri 38 kwijana muri 2015, mu gihe mu mwaka wa 2020 cyari kuri 33%. Iyi komisiyo kandi yatangaje ko ibikubiye muri politiki y'ubuzima 2015 bigiye guhinduka kugira ngo u Rwanda rujyane n'igihe, rugamije kuba koko igicumbi cya serivisi nziza z'ubuvuzi ku mugabane wa Afurika. Calixte Kabiruka mu mujyi wa Kigali. Urakoze cyane Kabiruka. Umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe guteza imbere ibikorwa by'iterambere mu nzego z'ibanze Roda, nyina wa Gaga Claudine, yavuze ko muri uyu mwaka w'ingengo y'imari 2023-2024 leta y'u Rwanda izafasha ingo 13,316 mu gihugu hose kwivana mu bukene. Ni muri gahunda nshya ya leta y'u Rwanda yo gufasha abaturage kwivana mu bukene, politike yemejwe n'inama y'abaminisitiri w'umwaka ushize. Izi ngo zose zizafashwa mu gihe cy'imyaka 2 bikazatwara miliyari zirenga 160 z'amafaranga y'u Rwanda. Nyuma iyo myaka akazafashwa n'izindi ngo gutyo gutyo. Ibi nyina wa Gaga Claudine yabitangarije ikarongi mu biganiro nyungurana bitekerezo ku migendekere n'ishyirwa mu bikorwa by'iyo gahunda. Mu gihugu hose dufite ingo 13,315 tugiye guheraho muri uyu mwaka w'ingengo y'imari 2023-2024. Izo ngo 13,315 turabikura mu ngo zikabakabura 900 dukura mu bukene. Izo ngo rero 13,315 ni mu turere 30 tuzazimarana imyaka 2 tuzitaho kugira ngo tuzifashe zitere intambwe zigire zive mu bukene, noneho na nyuma y'iyo myaka 2 dufate izindi ngo muri bya 900 nababwiye. Amafaranga azabigendaho murayafite murayazi? Buri mwaka w'ingengo y'imari tuba dufite miliyari 67 ziri mu bikorwa byo gukura abaturage mu bukene. Ubwo ni ukuvuga ngo dufashe imyaka 2 ni miliyari zisaga 130, ariko kuri izo hiyongeraho inguzanyo duha abaturage bakazishyura, ariko hakaniyongeraho n'uruhare rwa ya miryango itegamiye kuri leta ONG
societe civile amadini kuko nabo nabafatanya bikorwa bafite ikindi kintu gikomeye bazana muri rya terambere rigamije gukura abaturage mu bukene. Iyi gahunda yemejwe n'inama y'abaminisitiri mu kwezi k'ubushyingo 2022 igamije kugira ngo twihutishe gufasha abaturage kwigira bakikura mu bukene bagatera intambwe. Yatekerejwe kugira ngo uburyo twari dusanzwe dufasha abaturage buhinduke mu rwego rwo kugira ngo twihutishe kubakura mu bukene. Buhinduke kuko twabahaga akazi muri VUP, tukabaha amatungo, abashoboye kwiga imyuga bakayiga, ababona inguzanyo muri VUP Financial Services, ziriya nguzanyo zidasaba ingwate kandi zihendutse mu buryo bw'inyungu bakazibona, ariko ugasanga bagumye muri icyo cya leta mubyeyi, ntibashyireho akabo ngo bumve uruhare rwabo, ntibabe koko abafatanyabikorwa, bakamera nk'aho babaye abagenerwa bikorwa kugera ku iherezo ry'ubuzima bwabo. Uyu munsi rero turifuza ko uburyo bw'imikorere buhinduka, tukereka umuturage icyo tumuzaniye, ariko nawe akatwereka uruhare rwe ndetse agasinya imihigo. Nyagaga Claudine ni umuyobozi mukuru wa LODA. Reka tugume mu karere ka Karongi. Abaturage n'abandi bakoresha umuhanda Karongi Nyamasheke baravuga ko imisozi n'imikingo miremire bikikije uyu muhanda bikwiye kubakwaho inkuta zikomeye kandi ndende, cyangwa hagaterwaho ibiti bifata ubutaka mu rwego rwo kurinda uyu muhanda gukomeza kwangizwa ndetse no kwibasirwa n'inkangu. Aphrodise Muhire. Uyu muhanda ubusanzwe ufatiye runini Intara y'Uburengerazuba kubera kuyambukiranya, ukunze kwibasirwa n'inkangu kugeza ubwo ujya ufungwa ntubenyabagendwa. Mu biza byo mu kwa gatanu umwaka ushize bwo wamaze iminsi myinshi ufunze kubera iki kibazo. N'ejo bundi ku cyumweru nabwo polisi y'igihugu yawufunze amasaha atari make kubera ko wari waguyemo inkangu mu murenge wa Gishyita. Abaturage bavuga ko mu mboni zabo kubaka inkuta ndende kandi zikomeye ku nkengero zakunze kwibasirwa cyane, cyangwa se gutera ibiti byinshi ku misozi n'imikingo bikunze kuwugwamo byaba igisubizo. Ahangaha kereka byibuze habonetse imbaraga y'ubushobozi akazana nk'imashini biriya byose byagize bakabimanura, wenda agasigara nk'ibuye rikomeye ko dukeka yuko wenda kumanuka byaba byagabanuka. Kandi n'ubundi bari barabigenye, sinzi impamvu batabikoze, kuko bari barabateguye ko bazazamura imashini ruguru iriya biriya byose bakabimanura, agasigara ari umusozi ukomeye. Nk'ubu ngubu ejo bundi imvura yaraguye, umuhanda urabona hano hari hasigaye, ubwo imodoka zarahagaze, hari umuparasi yari itwaye umubyeyi ugiye kubyara, ndabyarira aha ngaha mu muhanda. Umuhanda urupfa kereka bawubatse nyine bakubaka ntuza zifashire urukuta rufashira hejuru. Kiriya giti ureba ari hejuru, ni ishyamba ryacu ryamanutse ryavaga hano ku ngo zari ziri hano hejuru rikamanuka rikagera hano hasi. Iyo ni uko bakubaka inkuta zifatika zikomeye cyane, cyangwa se bakawubaho bawongera bakawagura. Ahitwa kuri Dawuri mu ijuru ni hamwe mu hakunze kwibasirwa cyane, ndetse n'ubu muhanda waho wabaye muto yakubera itaka rikonkoboka mu misozi hakikije rirunze impande zose zawo. Haba n'ahandi henshi hari ahahoze hateyeho amashyamba n'ibiti, ariko kubera ubukana bw'inkangu ibyo biti n'amashyamba byose byamanukanye n'ubutaka biteyeho. Umuyobozi wungirije ushinzwe ubukungu mu karere ka Karongi Niragire Theophile atangaza ko hari ibyo bakomeza gukora mu gufata ubutaka, ariko igisubizo kirambye hari ukundi cyashakwa. Iyi misozi iyo dukora imihanda dusa naho tuyikomeretsa, duca umuhanda aho tuwuciye hasigara hagenda hatenguka, kuko nta bundi buryo bwo gufata hacukuwe cyangwa hakozwe umuhanda ku musozi uhagaze. Cya kabiri, inkangu ziri mu karere kacu zishingiye ku miterere y'ubutaka bwaho, ni ubutaka bworoshye kandi bugira amaninda. Ntekereza rero ko igisubizo gishobora kuboneka ariko ku bufatanye bw'inzego zitandukanye ndetse n'inzego z'ibanze. Hashobora gutekerezwa uburyo hakorwa inyigo yo kureba uburyo burambye twakoramo imihanda ariko tudakomerekeje iyi misozi, no kubaka natwe tukitwararika kutubaka ahantu hashobora gutuma umusozi ukomereka, tukubaka ahantu hakomeye. Imvura iri kugwa muri iki gihe yateje inkangu henshi mu bice uyu muhanda unyuramo mu karere ka Karongi, ku buryo ari ikibazo giteye inkeke. Ahoramo abakozi b'imwe mu makompanyi y'ubwubatsi bakuramo iryo taka n'ibibuye binini bikunze kugwamo, ibintu nabyo bitwara amafaranga yagakoreshejwe ibindi. Aphrodise Muhire, Televiziyo y'u Rwanda.
Urakoze cyane Aphrodis Muhire, tujye mu karere ka Huye aho komisiyo y'ingengo y'imari n'umutungo by'igihugu mu nteko ishinga amategeko mutwe w'abadepite biriwe muri aka karere, aho bari bari kurebera hamwe mu rwego rwo kumenya igipimo cy'ishyirwa mu bikorwa by'ingengo y'imari uyu mwaka wa 2023-2024. Ibindi kuri inkuru reka tubaze Kalisa Evariste. Zimwe mu mbogamizi akarere ka Huye kagaragarije itsinda ry'abadepite bagize komisiyo y'ingengo y'imari n'umutungo by'igihugu ni cyo cya miliyari 1,174,000 bafite mu ngengo y'imari yo kubaka umuhanda w'ibanze mu cyanya cyaharuye inganda cya Sovu. Ubu akarere gafite 200,000 gusa, nk'uko Kamana Andre umuyobozi wungirije w'akarere ushinzwe ubukungu abivuga. Turifuza yuko iki cyanya cy'inganda kibona ingengo y'imari imihanda igakorwa bose byatuma abashoramari baza kwambiriza ubutaka bashobora kuza ari benshi, bikaba byagira umusaruro kubera yuko twizera yuko izo nganda zishobora guhakaza abantu benshi, izo nganda zishobora gutanga imisoro, hanyuma n'aba bahinzi n'abandi bantu bose bafite ubumenyi butandukanye bakaba byaba ari isoko. Kudatunganya iki cyanya cyaharuye inganda, abagituriye bavuga ko bituma batabasha kubona inyungu bari bagitegerejeho. Hano duhinga ni hatoya, ubundi twari gukizwa n'izo nganda tukabona amafaranga, ubundi za mituweli kuzibona biratugora. Mu yindi mishinga yatinze gutangira harimo umuyoboro w'amazi ureshya na kilometero 30 wagombaga kubakwa mu murenge wa Rwaniro. Hari kandi umushinga wo gukwirakwiza amashanyarazi wagombaga gutangira mu kwezi kwa 9 ukayageza ku ngo 2024 mu mirenge ya Rwaniro, Simbi na Kigoma. Vice Perezida wa Komisiyo ngo y'imari n'umutungo by'igihugu Depite Nyirabazayire Angelique avuga ko haba mu cyanya cyahari inganda Isovu n'indi mishinga ikigaragaramo ibibazo bagiye kubikorera ubuvugizi mu nzego zibifite mu nshingano. By'umwihariko kuri uyu muhanda wo mu cyanya cyahariwe inganda, uyu muhanda urakenewe kuko niba harashyizweho cyanya cy'inganda kugira ngo ushishikarize abashoramari kuza gushyira inganda mu cyanya cyahariwe inganda, nuko nawe hari ibikorwa remezo baba warashyizemo. Uyu muhanda rero urakenewe, tuzawukorera ubuvugizi kugira ngo tuzaganira n'inzego bireba kugira ngo turebe niba hari icyaba gikozwe bizagende bishyirwa mu aba ari amakuru twaje kureba azadufasha, yaba mu ivugururwa ry'ingengo y'imari, yaba no mu ngengo y'imari y'umwaka ukurikiyeho, n'ibikorwa tubona byihutirwa kurusha ibindi tukabiganiraho n'inzego bireba. Muri uyu mwaka w'ingengo y'imari wa 2023-2024, akarere ka Huye gafite ingengo y'imari ya 33.3 miliyari. Muri rusange akarere ka Huye kugeza muri uku kwezi kwa mbere kamaze gukoresha 35% by'iyi ngengo y'imari yose. Kalisa Evariste mu karere ka Huye. Rakoze cyane Kalisa Evariste. Reka tujye mu makuru ajyanye n'umutekano. Ministeri y'umutekano mu gihugu yagaragaje ko leta yakoze amavugurura mu mategeko hagamijwe kunoza uburyo bwo kwita ku bagororwa, hashyirwa imbaraga mu nyigisho zibategurira gusubira mu muryango igihe barangije ibihano byabo. Ibi byatangajwe na Ministeri w'umutekano mu gihugu Alfred Gasana ubwo yasozaga amahugurwa yinjiza mu mwuga abakozi bashya b'urwego rwa RCS. Inkuru irambuye tubaze Jean Paul Turatsinze. Abazi 97 basoje amasomo yabo atandukanye bari mu myiyereko bagaragaza akarasisi, bagaragaza ko bagiye gushyira mu bikorwa ibyo bize by'umwihariko cyane cyane kurangwa n'ubunyamwuga. Bishimiye ko basoje aya masomo bari bamazemo umwaka, ariko nanone ibi bikazanabafasha no kwiteza imbere bakora kinyamwuga. Urwego rw'u Rwanda rushinzwe igorora, ikintu cya mbere badutoza ni discipline. Discipline ikagaragarira mu bikorwa byacu bya buri munsi, harimo kutica akazi witwaje, wasinze, imyitwarire itari myiza mu kazi, gusuzugura, kudakurikiza amabwiriza wahawe n'umuyobozi wawe. Ibyo byose nk'uko twabibwiwe twarabyigishijwe, ntabwo tuzabikora. Ndishimye cyane mbere na mbere, kandi nshimiye n'abayobozi banjye. Ndapasentoje icyiciro cya 6. Tuzabacungira umutekano, tuzabagorora, tuzasuza mu buzima bwo hanze bwabo ndi babagamo mbere y'uko bakora ibyaha, ndetse kandi tuzacungira umutekano kugira ngo babandi bagiriye nabi batazigera na rimwe babahindukira inyuma ngo bashaka kubagirira nabi. Y'umutekano basabye kurangwa n'ubunyamwuga, cyane cyane dore ko hari aho bagiye gushyira mu bikorwa ibyo bize, ariko nanone bakirinda zimwe mu nzego guhura nazo.
mu nshingano zabo z'ibanze uretse kubarindira umutekano harimo no kubahiza inyigisho zibagorora akaba ari cyo tubatezeho kandi nk'uko nabivuze tukaba tuzababa hafi kugira ngo izo nshingano zabo zigerweho urwego rwo kunoza imibereho y'imfungwa ziba zarakatiwe ibihano bakaba bagiye kubirangiza minisitiri w'umutekano imbere mu gihugu Alfred Gasana atangaje ko hari amavugururwa ariko mu mategeko azanoza imibereho y'aba bagiye kujya mu miryango yabo mu yandi magambo ni ibigo tuzajya dushyiramo abasigaje igihe gitoya kugira ngo basubire mu miryango yabo mu yandi magambo icyo bizadufasha ni cases z'insubira cyaha twajyaga tubona umuntu arangije igihano arafunguwe yagira mu muryango agasubira gukora cyaha cyatumye afungwa impamvu nuko mu byukuri inyigisho bahabwaga yabo wenda gusubira mu muryango kurangiza igihano yabo ukigeramo inyigisho zabaga zimwe bityo ntihabeho gahunda yo kubategura neza ngo zitandukane abagiye gutaha batozwe kuko gusubira mu miryango bahuzwe nabo bakoreye ibyaha bahuzwe n'abayobozi babo bategurwe bazajya nibava mu magororero bazajya gukora iki ugasanga turahura na cya kibazo cy'isubira byaha nicyo ibyo bigo bizadufasha uyu munsi twatangiye kucyubaka mu karere ka Rwamagana ngira ngo mu mezi atarenza ne ikiciro cya mbere cy'icyo kigo kizaba kirangiye dushyiremo abantu bagera muri 400 then tuzakurikizeho ikiciro cya kabiri kizo nyubako cy'icyo kigo ariko tuzabikwiza mu gihugu hose aba basoje bose ni 497 n'abarindwi barimo abahungu 342 ndetse n'abakobwa bya 55 RCS yagaragaje ko abatarasoje amasomo yabo kubera impamvu zitandukanye ari 34 Jean Paul turatsinze Televiziyo Rwanda Rwamagana Urakoze cyane Jean Paul. Hari abiganjemo urubyiruko batuye n'abakorera mu mudugudu wa Muhira bishimira ko kwegerezwa agakiriro biri kubafasha kwihangira imirimo bagatandukana n'ubukene. Inkuru irambuye na Didas Niyibizi. Muri aka gakiriro kari mu mudugudu w'icyitegererezo wa Muhira karimo ibikoresho by'ibanze bifasha abiga ububaji, ubudozi ndetse no gusuka. Aha hari mu rubyiruko rw'abahungu n'abakobwa 115 barimo 38 biga ibijyanye no gusuka no kudefiriza aba bamaze amezi 6 biga hakaba abandi 28 bagiye kumara ukwezi bari kwiga ububaji by'umwihariko aba biga kubaza bakomoka mu miryango yatujwe mu mudugudu w'icyitegererezo nyuma y'ibiza byo muri Gicurasi 2023 kandi akarusho kuri bo nuko bigira ubuntu aba biyongeraho abandi 49 bari kwiga ubudozi bose bahuriza ku gushimira Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame wabatuje heza ndetse akabashyiriraho n'agakiriro kari kubafasha kwiga imyuga ndetse bamwe bagahamya ko batangiye no gukorera amafaranga batararangiza no kwiga tumaze kumenya gukora udutebe tw'udutaburete ibyuma byose twarabimenye ubu ngubu bagiye kutwigisha gukora n'amasheze turashima Perezida wubatse aka gakiriro akaduhereza nkatwe urubyiruko imyuga nyine twishimiye kuko ariyo izadufasha kugera kuri byinshi ubusanzwe ahangaha njyewe nize ibisuko byose niga gusuka dread ariko hanze umukiriya wa makeya wo gusuka dread umukiriya wa makeya ni 10,000 murayabona turayabona cyane tukiteza imbere nyine nk'urubyiruko tukabasha kwigurira n'ibindi bintu umva bituma umuntu yiteza imbere yabona ibirako ubu ngubu icyo umuntu yabwiraga ababyeyi ngo bamufashe asigaye akifasha uretse urubyiruko muri aka gakiriro hakorera n'irindi tsinda ry'abanyabukorikori 55 baturuka hanze y'umudugudu aba nabo bakavuga ko kwegerezwa aka gakiriro kagezweho byabafashije gukorera ahisanzuye icya mbere byadukuye mu kajagari umutekano urahari inyubako ziragaragara abaturage begereye aka gakiriro bishimira ko kazabafasha kubona ibikoresho nkenerwa hafi aho kujya kubishaka mu mujyi kazadufasha cyane kuko ushaka ngo urugi ngaho bari kubaza rubona hafi ngaho ushaka umwana w'ikintu bari kwiga kiga iyo mashini azakorera azakora bimuteza imbere muri iyi myuga yose itandukanye abakobwa bagize 90% ni ikimenyetso kigaragaza ko noneho bitinyutse bakagana imyuga nk'isoko yo kwiteza imbere Didas Niyibizi Televiziyo Rwanda mu karere ka Rubavu Umugabo
mwiza kuri mwe mwese mudukurikiye twahe kaze ku makuru iteganya giye mutegurirwa n'igiko cy'u Rwanda gishinzwe ubumenyi bw'ikirere Meteo Rwanda giye kwibagezaho ndi mu kazi arukundo Clarisse tugutangira turebera hamwe byaranze ikirere cy'uyu munsi turebe iteganyagire cy'umunsi w'ejo ndetse turebe no mu minsi itanu iri imbere uko ikirere giteganyijwe uyu munsi rero mu kirere cy'u Rwanda haranzwe n'ibihe by'umucyo mu bice byinshi by'igihugu cyacu uretse mu bice byo mu burengerazuba bimwe na bimwe ndetse no mu majyepfo habonetse imvura nkeya ku munsi w'ejo rero hatenganyijwe umuyaga uringaniye ndetse uyu muyaga ukazaba ufite umuvuduko uri hagati ya metero enye ndetse na metero esheshatu ku isegonda ndetse n'icyerekezo kiva mu bice byo mu burasirazuba werekeza mu bice byo mu burengerazuba bw'igihugu mu masaha mu gitondo rero mu kirere cy'u Rwanda nta mvura iteganyijwe byumvikane ko mu bice byose by'igihugu cyacu hateganyijwemo ibihe by'umucyo mu masaha ya mu gitondo nk'uko ino shusho irimo ibyerekana naho ibipimo by'ubushyuhe biteganyijwe mu masaha mu gitondo biri hagati ya degrés Celsius 12 ndetse na degrés Celsius 17 igipimo cy'ubushyuhe cyo hasi cya degrés Celsius 12 giteganyijwe kuzaboneka mu karere ka Nyabihu mu bice byo mu burengerazuba aricyo kiri hasi gereranyije n'ahandi mu gihugu masaha rero ku gicamunsi mu bice byo mu burengerazuba mu turere twaho twa Rusizi Nyamasheke Karongi ndetse na Rutsiro kimwe no mu bice byo mu majyepfo mu bice bya Nyamagabe mu bice bya Huye ndetse na Gisagara niho hateganyijwe ibihe by'imvura mu masaha yo ku gicamunsi ahandi hasigaye hakaba hateganyijwe ibihe by'umucyo ibipimo by'ubushyuhe biteganyijwe mu masaha ku gicamunsi bikaba biri hagati ya degrés Celsius 26 ndetse na degrés Celsius 28 igipimo cy'ubushyuhe cyo hejuru cya degrés Celsius 28 giteganyijwe mu karere ka Nyagatare aho ni mu bice byo mu burasirazuba bw'igihugu cyacu kikazaba aricyo kiri hejuru ugereranije n'ahandi mu gihugu reka tukomeze turebera hamwe rero mu minsi itanu iri imbere duhereye ku munsi w'ejo ku itariki ya 11 kugera ku itariki 15 mutarama uyu mwaka ku kirere giteganyijwe muri iyi minsi rero uko ari itanu mu kirere cy'u Rwanda ndetse no mu gice gihugu cyacu giherereyemo tukomeje guteganya ibihe by'imvura bikaba biri guterwa n'uko dufite isangano ry'imiyaga ituruka mu bice bitandukanye izaho igihugu cyacu giherereye ikaba iherereye ikaduha ubuhehere bw'umwuka butuma tubona imvura ku munsi w'ejo rero izuba riteganyijwe kurasa mu masaha saa 11:57 za mu gitondo rirenge saa 12:19 za nimugoroba mwakoze kudukurikira tubifurije kugira ijoro ryiza komeje gukurikira amakuru ya televiziyo y'u Rwanda imirimo yo kuvugurura umupaka wa Rusizi ya kabiri mu karere ka Rusizi igice cyayo cya mbere kimaze kurengaho gato kimwe cya kabiri cyari kibiteganyijwe ni ukuvuga miruko bigeze ku gipimo cya 56%. Abubaka uyu mupaka babwiye RBA ko imirimo isigaye yo kubaka inyubako z'ibanze izaba yarangiye mu kwezi gutaha ibindi kuri inkuru na Théogène Twibanire yafatanyije na Désiré turi kumwe nayo uyu mupaka nukuvugurura ariko urasa nuri kubakwa bundi bushya ahasanzwe hari inyubako zawo za kera zikuze ku rugabano rwa Repubulika Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda mu murenge wa Mururu mu kagari ka Tara iyi mirimo yagombaga gutangira mu kwa 10/2021 ariko itangira mu kwa 2/2022 kubera impamvu zinyuranye zabikerereje kubaka ubu bigeze kuri 56%. Ni imirimo iteganyijwe ko izarangira ejo bundi mu kwezi gutaha nk'uko bisobanurwa na Engineer Gahonzire Egide ukorera muri Landmark Consultant akaba nawe ukuriye iyi mirimo unavuga zimwe mu mbogamizi bagiye bahura nazo bigatuma imirimo itinda habaye ibibazo byinshi kugenda twimura aho inzu yagombaga kujya mbere yari munsi ya zira ya bita high tension cables kandi hari abahari distance igenewe kuva hagati yayo ujyaho kugira ngo inyubako yemererwe kubaka duhitamo kureba ahandi twayimurira n'ahandi twayimurira none dusanga ariho umusozi tumaze gucukura nubwo hazajya n'izindi nyubako nabwo turongera tukujya gucukura hariya urebye nicyo nyiri cyane cyane cyatumye dukerererwa turateganya ko ishobora kurangira
2024 2024 uyu mpaka bigaragara ko wari ukuze uzaba mushya kandi ukorerwemo n'abakozi bo ku ruhande rwa Kongo n'u Rwanda. Engineer Gahonzire yavuze uko uzabuteye numara kuzura. Usibye umuhanda niyo gate yo kwinjiramo hari n'indi gate ku ruhande rw'ikiraro werekera muri Kongo. Hanyuma hagati aho kuri urwo ruhande rwo hepfo nanone hari icyo bita powerhouse. Hakaba quarantine building, hakaba STP. Hanyuma uruhande rwa haruguru nanone hari main building ariyo nyubako nyirizina izabikoreramo ibiro ama offices azaba hari mu mpande zombi abakozi ba Kongo n'u Rwanda. Hakongeraho hakazaho truck parking araho amakamyo azaza parika, hakongera kazana parking z'imodoka. Fazi ya kabiri igizwe dutangiye uva muri Kongo haraho bita scanner shed. Scanner shed naho amakamyo azaba yinjira akaba scanned, byaba ngombwa agakomeza cyangwa se bitaba ngombwa agakata, haraho ku buryo azakata agasubira muri Kongo. Iyindi ikurikiyeho ni pedestrian control building, nayo ni y'abanyamaguru bazaza binjira mu buryo bworoshye atari ngombwa ngo bace bose muri main building, ku buryo bazaba basuzumwa cyane cyane n'abantu muri bakoresha jeto. Hanyuma uvuye muri ibyo hari n'indi kindi gice cya parking ari imodoka ari n'amakamyo kizaba gisigaye. Iyindi kindi kizaza muri fazi ya kabiri ndumva araho bazaza basuzumira inyamaswa aho bita animal shed. Kubaka uyu mupaka mu buryo bugezweho, igice cyawo cya mbere kijyanye n'inyubako z'ingenzi kizatwara asaga miliyari 6 z'amafaranga y'u Rwanda. Niwuzura witezweho kuzakomeza koroshya ubucuruzi bwambuka imipaka nk'uko umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr. Kibiriganiseti abivuga. Bizagabanya mu by'ukuri rwa rugendo abaturage cyangwa se ya masaha abaturage bari bahagararaga bateresha, cyane ko bazaba noneho abanyarwanda n'abakongomani bakorera hamwe, bizahita byoroshya ubuhahirane. Imijyi ya Bukavu muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'uwa Rusizi mu Rwanda kuva mu myaka myinshi ishize abayituye basangiye ubuzima bushingiye ahanini ku guhahirana mu bucuruzi bwaba ubuciriritse cyangwa se ubunini bwambuka imipaka. Icyakora abanyura ku mipaka ihuza u Rwanda na Kongo baragabanutse cyane kuva hakwaduka COVID-19 ndetse n'ibibazo bya politiki hagati y'ibihugu byombi. Nk'ubu ku mpaka Rusizi ya kabiri harambukira abakongomani n'abanyarwanda babarirwa hagati y'ibihumbi 2,500 mu gihe mbere yaho barengaga 10,000. Theogene Twibanire i Rusizi. Urakoze cyane Leta Eugene Twibanire, ni nawe kandi dusoreje amakuru yacu y'aka kanya. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru, nshimire ikipe ngari y'abatekinisiye ndetse n'abanyamakuru bafashije gutegura aya makuru, nshimire Fidele Zimbuto wamfashije kubagezaho aya makuru mu rurimi rw'amarenga. Reka rero mbifuza gukomeza kunogerwa na gahunda za televiziyo y'u Rwanda. Ngendi Fiston Felix Habineza, mugoroba mwiza.